kugira umuryango mwiza ntibisaba amashuri menshi n'ubutunzi bwinshi, ahubwo icyo usabwa n'ukwakira Yesu akaba ari uyobora uwo muryango. Kugira umuryango mwiza ntibisaba amashuri menshi n'ubutunzi bwinshi, ahubwo icyo usabwa n'ukwakira Yesu akaba ari uyobora uwo muryango. Nta kinezeza nko kubana umuryango ushyira Imana imbere no mu byo ukora, abamarayika bifatanya nawo maze umunezero ukuzura mu rugo. Kugira umuryango utarimo Yesu ni nk'ubwato buri mu mazi magari, utagira umuyobozi ubuyobora, umurabuka bwerekeza aho ushaka. Kugira umuryango utarimo Yesu ni nk'ubwato buri mu mazi magari, utagira umuyobozi ubuyobora, umurabuka bwerekeza aho ushaka. Nta kinezeza nko kubana umuryango ushyira Imana imbere no mu byo ukora, abamarayika bifatanya nawo maze umunezero ukuzura mu rugo. Mureka amagambo meza ahora iwanyu, ubukristo buhera mu rugo, nimwirinde icyatuma mubabazanya, uwabuze amahoro yaba n'iwanyu. Mureka amagambo meza ahora iwanyu, ubukristo buhera mu rugo, nimwirinde icyatuma mubabazanya, uwabuze amahoro yaba n'iwanyu. Nta kinezeza nko kubana umuryango ushyira Imana imbere no mu byo ukora, abamarayika bifatanya nawo maze umunezero ukuzura mu rugo. Nta kinezeza nko kubana umuryango ushyira Imana imbere no mu byo ukora, abamarayika bifatanya nawo maze umunezero